mask mask yoroheje ariko nayo ifite umumaro ingi irinda amatembabuzi kuba yasakara cyangwa se yakwinjira akarero karoroheje nta nubwo kanahenze cyane ubwo turaza no kubereka n'uburyo gakoreshwa niba dufite umwanya yego abantu benshi usanga bakambaye nabi ahubwo kakabera imbogamizi aho kukababera uburinzi ubundi kabamo umukwege hano araho harahari umukwege yego ahandi hakoroha ahari umukwege hagomba kujya kuzuru ahandi hakajya hasi iyo wayicuritse rero ahari umukwege ubundi umaze kukambara urahakanda kugira ngo gafate kakwegere kimwe n'izi zose naberetse akangira ngo niko gakoreshwa cyane ubu ngubu muri ibi bihe hakaba rero nakandi twise made in Rwanda kakorewe aha ngaha yego nakavanye mu bo RFDA yemereye gukora uyu munsi kandi gafite ubuziranenge nako gashobora kongerwa kandi gafite aho imishumi ushobora kugafunga ukakambara neza uturero twose twadufasha bitewe n'icyiciro umuntu arimo nahereye ku muganga ku wundi muganga cyangwa undi muntu uri mu mirimo ishobora kugira ingaruka wenda zitari nyinshi kwagera no ku muntu uri mu buzima busanzwe akagapfukamunwa rero tuvuga uyu munsi kakorewe hano mu Rwanda yego umunyarwanda wese mu minsi iri imbere araba agafite gahunda uko iteganijwe biragaragara yuko bizafasha abantu benshi kandi akako gashobora no kumeswa agaterwa ipasi ukaba wagakoresha inshuro zirenze imwe bitandukanye n'utu twavugaga ariko ngira ngo nsobanure neza uko gakoreshejwe nibyo bikurinda yego ntabwo amasaha ukamaranye nibyo bikurinda reka ntange urugero akangaka abantu benshi baragafite ubu tuvuga yego ngiye kukambara ubundi ntabwo ari byiza yuko ukambara unagakoramo hagati biba byiza uhereye ahangaha ukakambara ugashyira ku matwi yawe murabibona yego kagenewe kuba wakongera hasi no hejuru kugira ngo kagupfuke guhera ku mazuru kugera hepfo y'umunwa warangiza ukakegereza amazuru yawe kugira ngo hatagira igica hejuru cyangwa hasi igihe rero ugiye ukambaye si byiza kugakoraho nta nubwo byemewe kugakoraho kuko iyo ugakoraho imyanda cyangwa n'ibindi tekereza ko naho wakoze hari coronavirus ushobora kuyisiga ni na byo rero ugomba gukora ukavanamo hari abantu benshi usanga arakambara akaza kugakuramo akagashyira ahantu akongera akakambara ibyo birutwa n'uko wakihorera kuko icyo gihe uba wishyize mu byago kurusha uko wari kugakoresha iyo ujya kugakuramo rero n'ubundi ugakuramo nk'uko wakambaye nta handi hantu ukora uhita ukajyana muri aho ugomba kukajugunya imyanda ubwo akangaka ntabwo ndongera kugakoresha ibyako birarangiye kongera kugafata ukakambara hari virusi ishobora kuba zagiyeho aho wanyuze zagiyeho inyuma iyo zifashe ubu zisize ikindi iyo ugakoresheje maze no kukajugunya fata wa muti wabugenewe ukongera ugasiga ku ntoki zawe kugira ngo niba hari naho zaba zafasheho uzice ku ntoki zawe ni kimwe n'utu tundi bivuga ngo aka mberetse gakoreshwa amasaha ane gusa kakajugunywa